hanyuma biri abifanta byawe ngiye kubiguhereza ubifate ubijyane ko ndabize neza ubuwabiroze bambwiye ko n'ubundi nyokurega ari umuroza nimeze neza niko se nyabo niki yo nkumbuye nawe zano dusha twinshi karibu ko wananutse cyane se uje ko cyangwa wowe ufata amazi yo kunywa Mama arakubwiye ngo mfashe igikapu cyanjye kugisakira mu gikoni. Ahantu kumwakira, ahantu kumusuhuza, nyine nk'umuntu umukumbuye, cyangwa tukamuhakaho, naje. No. Ha? Nkwambwiye dusoje kuvugana. Umva mubwire, Sheri. Ni ukuri kw'Imana mama wawe namwakiriye neza pe. Ahubwo sinzi ikibazo afite nyine ari kuza ibintu byose ari kumbwira nabi ari kuza akambwira ngo ahantu harasa nabi sinakubeshya n'igikapu cye nagifashe nyijyana mu cyumba cy'abashyitsi kimwe cyiza ahantu hateguye neza nta nubwo yagize nkurikirayo pe ahubwo nagarutse nsanga ari muri frigo ari kureba ibintu byose atangira kunyuka inabi nta n'ikintu mukoze reka ariko sinzi ibi nari kabambwira ndumva bibi niko biracaka nawe ubwo ndabona amasaha y'akazi n'ubu ndarangiye reka nze ope sawa shiri ariko mugore umuntu w'umugore nkawe wirirwa kuri telefone nizo zakuzanye umwana wanjye ari ku kazi yagiye kwiyiha icyuya kugira ngo njye guzugura utiba y'urwoza toilette nawe bibereye mu bagabo ko ntabwo nakurenganya cyo burayi uba warakoze kuva kera ntiwatandukana n'abagabo none uhamagara abagabo bawe wabwire ko ngewe ndi hano naje cyangwa ufite gahunda yo kubatemberera ugende nta kibazo ugende asigara ntekeye umwana wanjye hanyuma biri abifanta byawe ngiye kubiguhereza ubifate ubijyane ko ndabize neza ubuwabiroze bambwiye ko n'ubundi nyokurega ari umuroza ubu wasanga aragupakiye akira njyewe narihaye fata ngo abagire ngo iyi wasanga rega yo nanikagije reba turasengeye ntabwo turi abapagani ariko se mama ni nk'iki naba nagukoreye gituma uri kunyanya n'umugabo mama eh wabanguye amatwi yawe uri kunyumviriza
kutakwijyana. Yujya umdeke. Deke rwose umdeke. Zano dusha twinshi karibo ko wananutse cyane se ndebera mahahara wanetse imbavu zirabarika ntago sukirya muri runo rugo ari se kunaruka se ibintu bisanzwe ari gubu buzima bwangana nabwo bushi ho karibo bakoze imana bahanze banze imana ruzana n'umuntu unyitayeho Pepsi wanje sari ntago mbizi yende umushyitsi nande kwisomera bibiri Because we were not taken. I go. Mamma. No one. Since I wrote, couldn't you come on a music, Tadines, a candy cover, cover career, and I didn't know when the winds are near you can't have you. Scum's go calling Manuka. Jenny, you call me, would you go tongue and a pips in the cake? The cake he was. Then your mamma would get a gun. As you know, I'm a guy. Arambwe ategure gushyingura umuhungu wawe arapfuye. Nicwa ni. Na magufwa gusa. Ati n'umurambo wigende. None nandi nguru ni mama ndashyingura he? Ndashyingura he koko? Mama. Ya ndashyingura he muri umu. Ndashyingura. Ayo magambo ariko ravuga wenda ndashoboka bikaba nyine n'ubuzima bisanzwe razi stress za mariage ntago zabura. Hah? Urabiza abageni yo bakisoza ubukwe. Ubujye wagomba kubaho na uri mukuru sibyo rero ndumva yuko ibyo bitaba ikibazo kunanuka ni ibisanzwe umubiri urahindagurika icyo dushobora kuzahura ngira kandi nka dusubira na umubiri wawe wawe ukora akazi nka kari n'abakora kari munsi yawe iyo ari abageni barabyibuha nkaswe wowe ariko icyo ndumva yuko kitaba ikibazo wakagombye gutinda ahubwo ibyo usoje kumbwira bya biri imanga nibyo ntariko ndumva Rangani numbi ya mujika. Pepsi. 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 Umvaga suzuguro kiyo. No. Nasha kuita. Pepsi. Ako mama, nise hagezi na huli. Nyirasan. Ako mama. Pepsi. No, no. Karame. Ako na huli. Jumenya kuyo. Nibibazo bya numwe bya byabaye ntabwo wahita witwara gutya kandi reba ukuntu ungana urebe ukuntu umwana wanjye agana nshaka ko binsobanurire ukuntu umwana wanjye agana ukuntu ungana binsobanurire kero umeze neza umeze neza shyira amakoro mama nibiki ariko arambwira uburyo ngo wamwakiriyemo amagambo sanze yarize sanze ya no ariko hari imyitwaro utagomba kugaragaza ahangaha nyubaha mama ngomba kukubaha ariko nawe ukamenya yuko ndi imbere y'umugore wanjye sibyo umugore wawe utampa agaciro ni umugore nyabaki sibyo umenye yuko nanjye ahangaha ndi mu rugi wanjye sibyo niba ari ikibazo cyabaye gushaka kugaragaza amarangamutima yawe ariko barabimbwiye ko yakoroze nyine umaze kurya inzara urazihaze usigaye wumva amabwire ubwo nyine njyewe ntishira agaciro ntacyo ntabona se ntacyo ntabona ibiki iyo mico yose ariko arambwira ntabwo nyikuzi imyaka ingahe twamaranye tugendana ariko kugeza aho mama ashobora kurira bene aka kagenda akavuga aya magambo
Nusi nyine gutabinze aho kuki uri kumva ko ari ukuri. Umva mbese. Nari nzi ko nzapfa neza ariko ndabona ngiye gupfa na Agahinda. Reka ngira uburyo mbitwara, sibyo? Pfa na Agahinda. Pepsi. Hari icyo utabona niba yikubita kuriya wicaye hano. Udahari yakoraga ibingarite. Mukanya arambwiye ngo ngiye umukecuru w'imbozi. Nugira amahirwe uzakecura nkanjye sha. Imyaka afite nugira amahirwe ukayigeza. Uzashimira Imana. Karibu, ariko tangira uko mbigenzamo, sibyo? Kandi ugabanye umujinya. Twagwa namaranga mutima wireke guhita twagura no niyo myaka y'umuntu n'ibindi ndarambiwe ndanarambiwe cyane ni gute umbwira umuntu twirirwanye umunsi umwe wonyine ariko ibintu amaze kumura birandambi sinzi ngo natwaye ngo ibikapu byenjya kubisaka ngewe ndamusaka se ngo nkureme iki sinzi ngano harasa nabi kandi isukura bizimba nayikoze byiza rero mbabarira ufate mama wawe niba turamukodeshereza hotel ibyo simbizi niba turamufatira taxi agasubirayo ibyo ntago mbizi ukuntu ubu bigenze ariko ntarara kuko akanya hamaze ibyo nkurebera hagije reka yaramaze igihe kinini sibyo ambwiye kwifuza kuza kudusura nubwo ibingibi bibaye wihangane arare iri joro turarane sibyo ejo mu gitondo agende kandi hari ibyo nshaka kuza kumuganiriza sibyo ntabwo buri ari bwo burere naje bwanje yampaye ntabwo ari amagambo yakagombye kuza nawe ubwo afite amakosa eh ico naco reka nkikubwire neza cyumbe nawe ubwo afite amakosa ntugire ngo no kuza gusa ndi kukujajinga wowe nawe ntaga yakagombye kuza akitwara imbere yawe kuriya niba ari ikibazo afite niba babazwa nuko abona mbayeho niba yakagombye kumpamagara turi babiri si ngombwa ngo abivugire hejuru kuri wewe wumva ngo mbe ndiko ndanavuga nawe namvugiramo kuko hano ni mu rugo iwanje wumva rero ntabwo yakagombye guhita yitwara kuriya ibintu byose yambwira mba byumva ariko atari ngombwa kuza mu maso yawe ngo mvuge nawe mvugiremo no aho sashinje kamubaze nje nawe tumaranye igihe gitoya ku buryo okay ntabwo ndi kumusuzugura sindi no kumwubahuka ni mama wawe ariko se kubijya ari kuza ibintu byose akabinturaho mu maso yawe nawe ugacicika aho gukaza nange uri kubinshinja uranaga ari we mabukwe nigize mpubona okay ariko reka nzengire uko mbitwara kanze ngira uko tuganira nawe kandi agusezeranya neza yuko bitari burangirira hano bira bintu byose yambyiye n'ukuri ishobora kubyirengagiza ariko ejo bikabyara ikindi kintu kinini ntakeka sibyo ko nurakarishe wafunguye witoza sibyo kamaze mvugane baba mama
Kariu. Yambi. Kumuri mwenyine se hano muri salo. Ni Kariu. Wo suri kuma Kariu nkande hano ko nakuze. Haje nago nzi. Shako waranyibagiwe. None se ek manze nkwibwire. Njewe mvukana na madame wa hano. Ndanije mukurikira. Suna bunyibuka. Tuvaje mwibuka mu bukwe n'ubare ho twahuriye. Umeze neza ariko iwanyu. Nanjye mvuye ku ishuri. Ako burya mu muco nyarwanda nta mwana ubaza umuntu mukuru ngo umeze neza. Ubwo ari kurindira gihe nkakubaza wowe umeze neza. Ariko nakwakiraga hano n'ubwa mbere waruje. Baba akora ubukwe. Nta kibazo. Mvuye ku ishuri. Uriyigira. Nyirumva ni hano niho hafi niho nabonye najya nahava mvuye muri kaminuza hano ruguru. Niho naharera. Nasi kataje kukwakira cyangwa uhamaze igihe kinini. Sitako ufite amagambo menshi. Amaze umwanya munini ntuzi niba nariye ntuzi niba nanyoye wowe ntuzi ikijya mbere uri kuzuhuragura amagambo gusa niyo mpamvu nakubazaga ko wabakiriye ariko nagira ngo mbikore mwande se kuba uri murumuna w'umugore ntibigomba usaba kuba ugomba kubera ayo magambo uri nyiri urugo sibyo rero mu cyubahiro cyawe ugomba wakora ibindi mbabarire kababarira imbere Sinza ora kada jangan bagas aja. Tengah tengah ni.